Reka dutangire tubaha ikaze hano kuri Rwanda Nordic TV kandi ntangire mpa ikaze umushyitsi uyu munsi nakiriye umushyitsi nagira ngo utangire wibwira abakurikira Rwanda Nordic TV kugira ngo dukomeze mu kiganiro. Murakoze cyane kunyakira kuri Rwanda Nordic TV. Amazina yanjye nitwa Gasore Nsengimana Theoneste, nkaba ndi umwe mu rubyiruko rushishikajwe cyangwa se rurajwe imbere, rurajwe ishinga no kurwanya abahakana bakanapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse by'umwihariko abasebya cyangwa se abavuga nabi igihugu cyacu, kuko tuzi aho twavuye, tuzi aho turi, ndetse tuzi n'aho turimo kugana. Murakoze cyane. Urakoze cyane Theoneste, nagira ngo nguhe ikaze mu kiganiro. Theoneste rero, impamvu nagutumiye ngutumiye nako muri iki kiganiro, nabonye inyandiko wakoze kuri Twitter yawe, kuri account yawe ya Twitter ya Theoneste Nsengimana Gasore, Yego. aho wavuguruzaga ikiganiro cyakozwe na Ndagijimana Jean Marie Vianney, uyu nguyu wahoze ari ambasaderi uvugwaho kenshi na perezida, yigeze no kumugarukaho. Kandi si na perezida gusa, hari n'abakoranye nawe, njyewe hari uwo tubana hano witwa Leo, abyemeza nawe ko yatwaye amafaranga y'igihugu agera mu 200 by'amadolari. Hakaba muri icyo kiganiro kandi hari harimo na Rudakemwa. Rudakemwa uyu nguyu akaba ari umupadiri. Uyu rero akaba nawe azwiho kuba yarabibaga amacakubiri mu gihe yari mu Rwanda, aho yabibaga amacakubiri mu banyeshuri. Bikaza kuvugwa ko yimuwe akajya kuba mu Butaliyani ari naho akorera. Ikiganiro rero ngira ngo Theoneste waragikurikiye cyose, nagira ngo Yego, tuganireho, naragikurikije. tukigarukeho ku bintu byagiye bivugwa bitandukanye. Bitangira ubona ko bibasira minister ushinzwe MINUBUMWE ari we Dr. Bizimana Jean Damascene. Bakavuga imyirondoro ye, bakavuga aho akomoka, bakavuga ababyeyi, bakajya muri byinshi cyane bitari ngombwa ko tunaza kugarukaho. Ariko ndagira ngo tugaruke ku bintu bimwe na bimwe bagiye babeshya muri kino kiganiro, ari nabyo twibandaho, ari nabyo wakoresheje ubereka ko babeshya, ngira ngo ntacyo nibesheho Theoneste. Nuko nguko bimeze rwose. Batangira uko batangiye ikiganiro, batangira bashaka kugaragaza minisiteri ishinzwe ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu, nyakubahwa Bizimana Jean Damascene Docteur. Bashaka kugaragaza uwo ari we, bashaka kugaragaza ububi bwe mu rwego rwo guhisha abo ibibi byabo n'ubugome bwabo, kuko uko bamuvuga, bamuvuga mu rwego rwo guhisha ibyo bakoze cyangwa se kugira ngo bikavaringe. We icyo bamuziza nashatse kugaragaza, bamuziza ko bo minister agerageza kubavuga, akabavuga uko bari, akabashyira ahagaragara ku karubanda. Ibintu byose abavugaho biba bifite preuve. Iyo babonye rero izo preuve, bo ibyo bakoze bagira ngo bagaragaze ko nta kibi kibariho, ahubwo ko ubavuga ari we mubi. Rero niho nahereye nshaka kugaragaza ko bo ibyo bavuga byose ari ibinyoma, babeshya uwo bavuga minister atari we barimo kuvuga, ahubwo bo bashaka guhisha ububi bwabo. Noneho rero ahangaha utangira mu kiganiro uvuga uti ngirwa padiri, uyu nguyu ukamuvuga izina Rudakemwa, noneho ukavuga ko ngo nyine ari ibinyoma ibyo wari umaze no kubivugaho, noneho ukivuga ko bari kwibasira koko uyu Dr. Bizimana Jean Damascene, ariko noneho bacishije ku mbuga nkoranyambaga zabo bakoresha cyangwa YouTube channel yabo bakoresha kugira ngo bakoreshe za propagande zabo zitandukanye. Mu by'ukuri ukurikiye cya kiganiro gitangira ubona ko mu by'ukuri uyu Padiri Fortunatus Athanase Bizimana Jean Damascene ubona ko nyine ni inkuru yabwiwe, aragenda arimo arazisubiramo, hari n'aho agera akanavuga n'izina rye nabi bagitangira, noneho muza akamukosora. Ikiganiro gitangira wumva bibagaruka cyane ku bintu bijyanye n'ubwo mu gihe mu Rwanda bimakaza umuco wo kuvuga muti
turi mu kurwana n'ubumwe n'ubwiyunge, turi mu bici muri ibi bijyanye no kugira ngo tuve mu icuraburindi twaciyemo, Abanyarwanda bave mu bintu by'amoko cyane kurusha kuba ari Abanyarwanda. Ariko bo bano bagabo wumva ni ibintu bagarukaho cyane, bagarukaho cyane. Kiriya kintu wowe wakibonye ute, Theoneste? Bo, aha niho nababwiye ni ukuvuga ngo ibyo bashinza bashaka gushinja Minister Dr. Bizimana Jean Damascene ni ibyabo barimo barezwe ni ukuvuga ngo bariya ni aba parime hutu ubuhezanguni bamushinja nibo bafite bavukiye muri parime hutu iyo parime hutu nta kindi yabigishaga amoko nk'uko mu kiganiro babivuga bagaragazamo hutu ni hutu yibereyemo ni tutsi nta bindi ni ukuvuga ngo kubabwira ngo ndi umunyarwanda icyo gihe ubajombye icyuma ubateye icyuma kuvuga ngo ndi umunyarwanda ko abanyarwanda twabaye umwe mu mateka yacu twabayemo mabi kubu ngubu dusigaye turi umwe nta muhutu nta mututsi nta mutwa ibyo ngibyo ni ukubica ububishe ni ukuvuga ngo ni nk'igisebe uba urimo gukoramo ubyoroga niyo mpamvu rero ariho bahera bagashaka gusebya umuntu uwo ari we wese uzashaka kugaragaza ko Abanyarwanda turi bamwe nta moko arimo iyo parime hutu rero bavukiyemo yabigishije ibyo ngibyo yabyigishije ko Abanyarwanda tutari bamwe kuko bariya benshi babaye muri za Repubulika ya mbere n'iya kabiri bazibayemo bigishijwe babayeho babayeho mu bwoko ari cyo kintu kibaranga rero ntabwo waza ushaka kugaragaza ko igihugu kigomba kuba umwe ngo bo babyumve nk'igisubizo cy'Abanyarwanda oya bo bazabyumva nk'ikibazo gikomereye kuri kibakomereye kuri bo kuko bo barashaka amoko nituza kugira turareba naho batangiye kuvuga ngo bazi Bizimana ngo aho yavukiye kandi Edayeri Bizimana nk'uko nabibabwiye ubupfubyi bwe yagizwe impfubyi n'interahamwe ni izo nterahamwe bagenzi babo bene wabo nibo babikoze ibyo ababwira rero kuba babwira gutyo bazi ko hari bene wabo bagize uruhare mu kumugira impfubyi ibyo birabababaza Muri iyi birababaza nyandiko cyane wanabivugamo uti urugero padiri wowe hari mwene wanyu yes wagize uruhare muri Jenoside, turaza wenda kugarukaho, ariko utangirire ku kintu cyo bavuga ko ngo mbere yuko ngo Inkotanyi zifata igihugu cyangwa ngo kera ngo ntago ngo Dr. Bizimana yaba yaragaragaye muri activite zimwe na zimwe ngo wundi ngo yabaga ku ruhande ngo rusa nk'aho rurwanya Inkotanyi ngo we ngo cyo ngo abanyarwanda yarwanaga nacyo ngo ubungubu ngo ni ukugira ngo yibonere imyanya. Wowe wandika uvuga ko ngo kuri za televiziyo radiyo z'i Burayi, France, Belgique, Suisse, Dr. Bizimana niwe wa mbere wanditse muri 1998 inyandiko igaragaza uruhare rwa Preferola Bikibiruta muri Jenoside Bukibaruta, Rora Bukibaruta wari padiri. akimara kumenya ko uyu mujenosideri yageze mu gihugu cy'u Bufaransa. Ibi ngibi warabyanditse ubibabwira uti usa nkaho bibutsa uruhare rwa Dr. Bizimana Jean Damascene mu gihe bo babihakanaga ko atigeze arugera. Ni ukuvuga ngo bo mu kiganiro cyabo bavugaga ko Bizimana Jean Damascene nta bukotanyi bumuranga ariko mu by'ukuri nashatse kubereka ko Bizimana Jean Damascene ubukotanyi bwe turabuzi kuva kera kuko ibyo yakoze ni byinshi buriya rero Ndagijimana yashatse kubeshya ko Bizimana Jean Damascene atabaye inkotanyi kuva kera kugira ngo bashake kuzibiranya bwa butwari bwe cyangwa se ibyo akora kuri icyo gitabo yanditse kuri Bukibaruta bashaka kugaragaza ko nko kumugira umwere muri makeya ikindi nanone nk'uko ubizi uyu mugabo Ndagijimana igituma nanone yari yamwibasiye uzi ko bamugiriye icyizere cyo kuba ambasaderi w'u Rwanda muri guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda agezemo bamuha amafaranga ngo ajye gufunguza ambasade
avuye mu Rwanda agiye gufunguza ambasade amafaranga amadolari 200,000 bari bayamuhaye ageze mu Bufaransa muri juye mu 1994 ama nibwo yagizwe minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Urumva ko minisitiri w'ububanyi n'amahanga yari afite uburyo bwo kujya gufunguza n'ubundi byari urumva ko igihugu cyari kivuye muri jenoside yakorewe abatutsi gitangiye kwiyubaka gihera kuri zeru, bamuhaye amafaranga kubera ibyanda nini na bwa buzima babayemo bwo kutagira urukundo rw'abanyarwanda. Bamuhaye amafaranga aragenda, agezeyo arayirira, agumayo ntiyagaruka. Ni muri urwo Yewe rwego uwo rero namubwira naganiriye nawe bakoranye yambwiye ko ngo bari bari mu nama bamutegereje, no yasohotse nk'ugiye kuyazana, ntiyagarutse, yagiye ubu. Baje kumva ko yafashe indege, babitekerejeho nyuma nyine babona ko umugabo yabuze, baza kumva ko yafashe indege yagiye. Urumva rero icyo ngicyo cyo dusanzwe abantu benshi basanzwe bakizi. Hari aho bagera mu kiganiro bakagaruka ku bijyanye n'imibare muri Jenoside, aho bavuga ko ngo nta 180,000 by'Abatutsi byapfuye, bakajya mu mibare yabo ngo hari imibare ngo hari umuntu ngo wamubwiye, ngo hari umuntu ngo bari baziranye, ngo wari muri komisiyo wamubwiye ko Abo bantu kuri bamubwira rero nyine ni ba bandi nyine nkubwira ni abamubeshya, bamara kumubeshya we akafata ko ibyo bamubeshya ari bwo kuri, uri kumva rero iyo bamaze kumubeshya nyine kuko nabo benshi avugana nabo tuvuge nk'iriyangirwa padiri, iriyangirwa padiri nta kintu yamubwira sibyo rero ibyo bamubwira nk'uko nabigaragaje baramubeshya nawe agatangira kubera ko afite n'icyo cyasha cyo kuba yaribye guverinoma yari ashinzwe kuba yateza imbere igihugu nk'igihugu kivuye mu kaga ka jenoside yakorewe abatutsi yarangiza akagenda ntiyifuze ko yubaka igihugu. Urumva ko iyo ibyo bamubeshye ari byo afata nk'ukuri nyine. Muri izi nyandiko ugaragazamo abajenosideri bakoze jenoside mu cyahoze cyitwa Cyangugu n'i Rusizi, ukavugamo byabereye muri za Semerwa, ukababaza uti se iyi mibare y'abantu biciwe aho hose witeranyijeho n'akandi gace utagezemo, wumva ko badashobora kugera mu 180,000. None se nyine nk'uko nabikubwiye uriya mugabo uyu Rudakemwa urumva yakoreraga muri Cyangugu n'ubundi kuko ni naho yari padiri. Aba rero urumva kandi padiri yagombaga kuba ahura nabo muri Semerwa, abo navuze nka Sebatware Marcel, Banditse Edouard, Yusufu Munyakazi, Nyandwi Christophe, aba bose barimbuye abatutsi kandi abo ngabo bose ni bashuti bande ba Rudakemwa. Even na Ndagijimana barabanye ni bashuti babo. Hari n'izindi nterahamwe nyinshi bakoranaga. Noneho rero ntabwo iyo minister rero abivuze ashaka kugaragaza ubwicanyi bakoreye muri Kiliziya ya Mushaka, Mibirizi, mu Mururu, Shangi, Hanika, Nyamasheke, Mwezi na Nyabitimbo, Nkanka no mu zindi nsengero za Gihundwe, Kibogora, kuri Stade Kamarampaka, Inyarushishi, mu nganda z'ibyayi za Shagasha, Gesakura n'ahandi henshi. Urababaza Aba uti bose bari iyo barimo ni bene wabo uno padiri uyu nguyu urumva niwe yakoreraga i Cyangugu. Nk'uko abaturage nyuma bamaze kumenya ko adakwiriye kuba padiri bakamwihakana bakamwereka ko atari umuntu ukwiye kuyobora intama z'Imana nibwo Ese ubundi umuntu bamwihakaniye. yakwibaza ati iyo mibare niyo baba bashaka kuyigabanya, urumva bo abo bicaga bo bari bakwiriye bumvaga ko bagomba gupfa, iyo mibare niyo baba 10 bari kwica babaziza Oya, yes. Kwanza nanone buriya nabyo harimo imibare baba gupfobya barimo no guhakana sinzikiye. jenoside. Yes. Kuko jenoside mu by'ukuri ntabwo ari abantu 800,000 cyangwa 800,000. Ni barenze miliyoni.
yes. bishwe muri jenoside ikindi padiri uriya rudakemwa Fortunatus biriya avuga arimo gukingira ikibaba bene wabo b'abapadiri harimo nka Roland Mugura ibi narabyanditse padiri Mategeko Aime padiri Ngirinshuti Tadeyo n'abandi nkiriwe ndondora aho barazwi bakoze jenoside uri kumva aho rero bose bakoze jenoside bagendera kuri ibi byo kwimika abangaba ba padiri nawe yari ari muri Hutu Power sibyo Yes. bivuze iki Dukomeje mu kiganiro. Niho namubwiye naramubwiye ngo mwebwe nkawe padiri aho kugira ngo mwimike Yesu Kristo muri bo mugomba gukorera Yesu Kristo bimitse Hutu Power kandi nk'uko mubibona biriya biganiro byabo nta kindi kirimo Hutu Power nk'uko natangiye mbivuga parime Hutu Yes. Hari naho ugira uti wowe Ndagijimana urabeshya ko Dr. Bizimana yageze mu Bufaransa uhari uri ambasaderi ukavuga ko abeshya yahageze Dr. Bizimana yahageze uyu nguyu atakiri ambasaderi. Ntago yari akiri ambasaderi kuko deja urumva hagera uriye ntago yari akiri ambasaderi kuko akimara kwiba amafaranga urumva ntago yagombaga gukomeza kuba ambasaderi we yumva ko yabaye ambasaderi wenda mu bikorwa bindi simbizi ariko ibyo ashaka kugaragaza hano nari namubwiye bazabanze babaze neza uburyo Dr. Minister yakuze n'uburyo yabayeho mbere y'uko bashaka kubeshya Abanyarwanda ndetse n'isi yose muri rusange. Yes. Urugero ukavuga uti muri za 2012 ndi mu bantu bamubonye yiyamamariza kuba umusenateri. Mu gihe abantu bagabo bavuga ko ngo yabaye umusenateri agizwe na perezida wa Repubulika. Ni ukuvuga ngo atitoje. Yego. Oya, uyu ibi ngibi ni bya bindi kukubwira nyine bo bashakisha buryo ki bashaka kugoreka amateka ntibavuge ibintu uko biri ni ukuvuga ngo muri make ni ukwishakira views nta kindi ahubwo uyu Minister Bizimana ahantu nagaragaje yiyamamarije kuba senateri yari mu ntara y'Amajyepfo sibyo mu ntara y'Amajyepfo Bizimana Jean Damascene niho yatorewe niho yazamukiye ariko bo bakihandagaza bakabeshya ngo Yashyizweho na yashyizweho perezida. na perezida wa Repubulika adatowe kuko Bashaka kwerekana ko ngo uretse yishakiraga imyanya gusa. yes uretse kubeshya no gushaka views nk'uko nari mbivuze ntabwo aba bagabo ibyo bavuga ntabwo babihagazeho ibyo bavuga ni mvimuke ndamuke nta rundi rukundo bafite igihugu cyacu ni abajenosideri ni abapawa gusa ni ubupawa bubarimo ntabwo ari ubunyarwanda bubarimo Hari naho uvugwa umuntu sinzi ko ibi niba ari ngombwa tubigarukaho harimo abavuga ngo ntibura uwo nguwo muvuga ntiyigeze aba mucyanika wenda nabibasomera kugira ngo n'ababyumva bajye biborohera Ye bibasomere. ntiyigeze aba mucyanika icyo mutazi ni uko Upe Saveri Bizimana bahimba Kajagari wari burugumesitiri wa Komine Karama muri 1663 Gikongoro ari we Yego. wicishije sekuru wa Dr. Bizimana akanajugunya abandi bavandimwe be mu Bugesera za Rukumberi. Nacyo warakivuze. Yego. Wongera uti mwembi rero wowe Ndagijimana banza ugarure amafaranga y'u Rwanda wibye hanyuma ukomeze ibinyoma byawe bigutunze kuri YouTube ariko umenye neza ko urugamba utazarutsinda inkotanyi zirahari imbaraga zazo zikubye inshuro nyinshi nawe ngirwa Padiri Rudakemwa Fortunatus. Yes, njyewe aho ngaho nashaka kubagaragariza ko ibyo barimo gukora barimo kugosorera mu rucaca. Icya mbere nimba Abanyarwanda twese nkanjye wenda tuvuge ndi mutoya ariko nkatwa batoya nimba tumaze twarasobanukiwe ko uyu mugabo
Ndagijimana ari umwe mu batumye bamwe babura babura igihugu babura amafaranga babura imibanire igihugu cyacu kikaba cyabaho nta mibanire yindi n'ibindi bihugu kubera ubujura bwe nta kintu yaza mbwira njyewe nta urubyiruko turabazi nibyo nashaka kugira ngo ngaragaze ndetse n'abakuru barabazi nta kintu rero baza bavuga bo ahubwo nibagerageze gutungwa n'umunwa wabo wo gusebya bisebye ubwabo cyangwa bagaragaze ububi bwabo aho kugira ngo bavuge igihugu kuko nibavuga igihugu cyacu turabazi neza tuzabaha ukuri kw'igihugu cyacu ibikorwa byabo turabizi nta na kimwe tutazi tuzabereka rero ko twebwe aho twavuye tuhazi aho turi tuhazi kandi aho turimo kujya tuhazi kandi iyo umuntu yaba ari mutoya ari kuganira n'abantu cyangwa akanasoma nk'uko nabo ibyo bakoresheje mu kiganiro bakoreshaga inyandiko bahawe n'abantu n'ibyo babwiwe n'abantu ntago ari wabonaga ibipapuro uriya mupadiri yaje yikoreye ukuntu byanganaga nawe nyine yarabyivugiraga yarabyivugiraga ko ari ibyo yabwiwe n'abantu harimo n'aho bavuga ko ngo harimo aho bavuga ko ngo harimo ahantu handitse ngo Riozo Rwanda ngo hamwe na Thierry Daniese ya nyakwigendera Jean Paul Gutez n'abandi cyagaragazaga ukuri kuri jenoside uravuga igitabo ni igitabo cya Riozo Rwanda hari ibitabo byinshi n'ubundi urabona hari ibitabo byinshi dusoma tugasoma aba bantu bose tukamenya amateka y'igihugu cyacu cyanyuzemo ntabwo ari ibintu duhimba cyangwa se tubwirwa hari ibyo tubwirwa wagaragazaga ko Dr. Bizimana yatangaga ibiganiro avuga ko nashaka kugaragaza ko ibiganiro byo kuba ari mu batangije gahunda yo kwibuka mu gihe bo bavugaga ko nta activite n'imwe bamuzimo nta activite n'imwe bamuziho bashaka kugaragaza ko nta kintu akora uretse kugaragaza ngo ko ari we ngo uzana ngo ingengabitekerezo n'ibintu byose bashaka kuvuga ko bamushinja ahubwo ko ngo we ngo abibanga amacakubiri mu banyarwanda yesu ni ukuvuga ngo iriya minisiteri ayoboye bavuga ko atari minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda ahubwo ko ari gatanya banyarwanda ugiye kureba abadukurikira bajye bareba banashyiremo n'ubwenge urumva mu by'ukuri bano bagabo nta yindi politike ihari bashobora gukoresha kugira ngo batsinde iyo badakoresheje politike y'amacakubiri yo kuvuga ngo niba dukoresha intambara y'amasasu yaratugoye turajya kuri social media ntibyoroshye urumva reka dukoresha intambara yo kuvuga ngo bya bindi bita ngo nyamwinshi urumva tugiye mu bya moko n'ibiki urumva noneho nibarwana ngo ari benshi ngo bazatsinda inkotanyi kubera ko ngo ni bakeya ngo abatutsi urumva neza nta muntu w'umujene mu rwanda uciye muri ibyo bintu utekereza gute icyo ndimo kuvuga nari ngiye kukubwira aho ngaho ni ya poya bagiyemo ya gitera yabashyizemo ko ari bo rubanda nyamwinshi ari bo ngo bagomba kuyobora igihugu bakagendera kuri izo nkuru zavuzwe na bamwe mu bayobozi bakoranaga nabo bakagira ngo u Rwanda rwacu ruracyari muri pawa icyo rero kubera ko kibananira batarabisobanukirwa neza aho igihugu cyacu kigeze nicyo bageraho noneho bagasandara bamara gusandara bagatangira kuvuga ibidakwiye ku gihugu cyacu icyo nababwira rero cyane cyane ndagira ngo mbamenyeshe ko urubyiruko rw'igihugu cyacu ubu ngubu ntabwo rukiri rwa rundi bayoboraga muri mirongo icyenda guhera muri mirongo itanu n'icyenda bakabashuka ko ari bo rubanda nyamwinshi bagomba kuyobora igihugu ntabwo ariko bimeze urubyiruko narwo hari rumwe rutarumva neza aho igihugu cyacu kigeze bakiri mu ntekerezo zabo zabandagije imana abo ngabo ndimo kukubwira nabo rudakemwa bakiri mu bitekerezo byabo ndetse n'abandi ba sebatware ba padiri Nahimana bagifite ingengabitekerezo yo kuba bayobya abakiri batoya ntabwo rero u Rwanda rwacu tuzayemera ko baguma ku rutuba u Rwanda ni urw'abanyarwanda urwacu twese nta muhutu nta mututsi nta mutwa igihugu cyacu ibyo bya rubanda nyamwinshi banyarwanda abanyarwandakazi biriya byabo bavuga ngo banyarwanda abanyarwandakazi
namwe bagufi mwese ntabwo aribyo tukirimo u Rwanda ni urw'Abanyarwanda ntabwo ari urwayo rero niho bahera bo kubera ko aribyo byababase burya iyo hari ikintu kijya mu muntu kikamufata neza kikamugira koronike nabo babaye koronike y'iki imbata za pawa muri bo kugira ngo bibavemo ikintu giteye agahinda rero wenda twavuga navuga ahangaha navuga kuri iriya bari rwa rubyiruko bishe kubera bashyize muri jambo asbr barimo abenshi muri jambo asbr urabizi ko ari urubyiruko ruva kuri ku babyeyi bakoze jenoside muri iki gihugu cyacu abenshi ni ababyeyi babo ni abajenosideri babashyizemo nabo aho kugira ngo bitandukanye n'ababyeyi babo bahura n'abandi bafite ikibazo nabo cy'imyumvire mu mitwe batangira kujya gute guhakana no gupfobya jenoside nkabo ndetse bagendera muri uwo mujyo umwe ariko nabo buhoro buhoro bazagenda bagaruka kuko bazagenda babona ukuri cyangwa se ibikorwa by'igihugu cyacu honeste rero reka tugane ku musozo mbere yuko tugana ku musozo nagira ngo nkubwire ngusabe utange message ku rubyiruko ku badukurikira n'abandi batandukanye ndabizi ko kino kiganiro abantu basaza bazakibona nabo ubahe message bose muri rusange murakoze cyane mbere reka ntange ubutumwa bwanjye cyane cyane naruha urubyiruko tubana hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda nagira ngo mbabwire ko igihugu cyacu cy'u Rwanda kibakunda kandi igihugu cyacu cy'u Rwanda kibafitiye byinshi ni ukuvuga ngo urubyiruko rwose mu Rwanda ni amahoro kandi ni amahoro atazigera aba amahoro ni amahoro azahoraho muri makenya nk'aha rero ubutumwa urubyiruko ruri muri jambo ASDR urubyiruko ruri muri jambo ASDR ndarusaba gucira ndarusaba guhindukira bakava ku giti bagafata umuntu kubera ko hariya bari ni mu mwobo barimo kwishyira kandi ni umwobo mubi na basi ubwabo wananiwe kuba bagira ngo bawugeze aho bashakaga kugera barabinaniwe ndagira ngo rero nk'urubyiruko ruri muri jambo ASDR ruhindukire nkongera kubwira aba basaza b'icyo mbabwira ni iki ngiki ndagira ngo mbabwire ko ibyo barimo nta na kimwe bizabagezaho uku barimo kwica igihugu ntabwo igihugu bazacyica igihugu cyamajije kuba igihugu cyamajije kwiyubaka ibyo barimo rero bararushwa n'ubusa ahubwo nababwira ngo bashake uburyo basaza neza bareke gusaza banduranya cyane murakoze murakoze cyane Theoneste reka ngushimire ku kiganiro cyiza tugiranye kandi nshimira ko witabiriye ubutumire bwacu n'ikindi gihe mu gihe tuzaba tugukeneye tuzaboneka nagira ngo mbabwire ko njye mwari muri kumwe nitwa Gatete Olivier nkaba ndi mu gihugu cya Denmark mu mujyi wa Copenhagen Theoneste Sengimana akaba ari i Kigali mu Rwanda niho tuvugana ari nagira ngo ngushimire cyane murakoze cyane nanjye ndabashimiye kuri Nordic TV kuntumira usuhuze bagenzi bacu bari iyo muri Denmark ndetse n'ahandi hose mu bihugu bitandukanye ubasuhuze wabwire ko u Rwanda ari igihugu cyabo ari igihugu cy'amata n'ubuki kandi ko urugamba turiho ari urwo kubaka igihugu atari urwo gutsinda igihugu murakoze cyane asante sana.